muri mu mirongo yose rider no amemini Bulldog yanditse nuwe murongo wumvishwa Bulldog ukavuga ati mbega umuhungu ngiye nk'urugero ari murongo yanditse avuga ngo nguza kwita imbwa ari kiza ugeze kumukorera ngaho kuri fano uzamwita imbwebwe waseye igikoma uwo murongo warankubise kabisa nuwe murongo Bulldog yaririmbye ukavuga ati mbega umuhungu ko imirongo ari myinshi nk'umwe muri hari umurongo njya muserezo byatari yarabye akusinzina nabivuga byose kuri television avuga ngo niyo mpamvu mba hacye sinitarutsa ngo gwato nta mwisigara rihumuraho ubwambure bw'umuntu ntagize uriya murongo ndagukunda byatari ngira ngo ya numwe mu bantu bateje imbere gutanga chance aho gusuhuzanya n'ikiganza urumva iyo dukurikiza imirongo yo mbere na covid ari kugabanuka ngira ngo mu bantu hari indirimbo ya gospel ukunda ya gospel yeah Zaburi ya 23. Eh ukunda wowe Zaburi ya 23. Mu ndirimbo za gospel ya. Mu ndirimbo za gospel. Awa we umva kusenga. Nge Zaburi ya 23 ndayizi. Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Aha. Nese urumva nayizi. Ya mu ndirimbo nyine. Biririmbe yo gatatu. Biririmbe yo gatatu. Uwiteka niwe mwungeri. Yeah. Just like that. Reka rero tugaruke hano muri studio yacu ya mbere ngira ngo ntago biba byoroshye umunsi dufite abatumirwa benshi nk'uko nahoze mbivuga kandi tugomba gukora n'ubundi ni ukubahereza ibyishimo kugira ngo tubasoreze icyumweru neza tubahaye amakuru y'imyidagaduro ariko kandi tunabazanira abantu mukunda niyo mpamvu ngiye kubaza Dani yes uno muntu nongera mwakire abyuka bakiryamye ntago natuma umwakira abyuka bakiryamye yahisemo kwiyita uribuka ko melodi yavuze ngo nyinago nakwita gakoko yego wewe rero ntago yisaga koko uri kumva yisaga kibaba ntawe kuki se wumva ko gagomba kuba araka yiyise uri kumva yego itungo rikangura naryo ni itungo ariko rigufi rikangura andi matungo ndetse n'abantu itungo rigufi yego buri asere sibyo araza kutubwira ne araza kutubwira ariko yakoze ibitangaza no muhanzi wa mbere wuje petit stade bwa mbere nta nkunga kesha ama company nta nibindi bigiye bitandukanye niwe muhanzi w'umuraperi yego watwaye guma guma abantu basaza bavuga bati natayitwara none araza kuguma umuntu hano hano niwe muhanzi Dani sino abivamo bamwita Riderman Riderzo kokoriko rusake nibindi byinshi bya bitandukanye kare mu mushyo za isibo no mu papa murakoze cyane harya no mu papa gatsinze meri no mu papa ndo mu papa abana batatu turashaje nubwo ndi ikibwa ariko ndagukora mu biganza by'umugabo sibiye ibintu by'ikibwa wongiye mu nibyo abana batatu yewe dore ngarwa mu mwana buryo ariko nawe ni umwanya ya ya ni gihe kitaragera rode amumeze neza eh na mahoro urusa neza murakoze cyane ariko namwe walaye ku cyangwa none we koti iri koti riba ryavuye aho bita muri uno fashion aka kantu kanyu kama koti wa abantu bahita bagira karabashengura hari umuhungu rumvise kuri YouTube ariko kuvuga ngo nuko abona biteretse mu dukoti abantu ngo bagira turiseri iyo twambaye dukoti babu yego Riderman muri na serious muri na serious uretse ya satani rimwe na rimwe nkuko wabivuze yenza kubantu ariko ubundi kuba serious byo muri serious da ndabeshya oya narago beshya turi serious aho biri ngombwa ubundi ahatari ngombwa n'ubundi ubuzima narago babu tworoheye ngiye nkunda ukuntu wambara ni gakeye umuntu ashobora kubona utambaye ingofero ni ukubera iki mu ndirimbo zanjye za kera natangiye mvuga ngo ni ryo kamba ry'abakambwe ariko in fact kera nakuze ndi umuntu ugira amasoni so ngiye mu muziki ntangira ndavuga nti uburyo bwo kujya nihisha guhisha mu maso so byatangiye gutyo ariko bigera biba style yanjye ku buryo n'abantu benshi bagiye babikunda bakavuga ati yo niyo style yawe nanjye kandi nkumva nta kibazo nta ni sawa kabisa nta shitani mu by'ukuri buriya mu rugo ufite nk'ingofero zingahe mu rugo ufite nk'ingofero zingahe ntabwo nazibona ni nyinshi cyane ni nyinshi pe ubundi ingofero ndazikunda kandi zirinda akazuba asobanura n'izuba rawayida izo ntabonye ko kigali yashyushye muri iyi minsi izuba ryabaye ryinshi ngira ngo n'abadukurikiye babihamya izuba ryabaye ryinshi muri kigali so rimwe na rimwe kuba wakubita amakagofero karyihisha nta kintu byabitwara se bahurira he n'izuba mu murima iyo twagiye guhinga iyo turiho turapagasa subize nigeze kumusanga ari kurima da ari kurima kurima ntabwo uzi ibyo ari byo ndabizi ahubwo Riderman ari kurima cyane
kandi baba buri wese agira umurima we arimamo eh sibyo ubwo buryo ntamenye no buryo arima akabisi yongera una uri muwawe ahubwo rero dima neza tugende urugo ni sawa cyane Riderman reka manze muhereze credit ize buri nabantu bakeya ntago ari benshi babaye muri industry y'umuziki bakanumva ko bashoramo amafaranga ku buryo bazamura izindi mpano Riderman yakoze studio yitwa ibisumizi imerutse kwisurangira ngo twa tuvuye muri iwacu na muzika muri ngoma twa tuvanye ngoma ndahagera mbona ukuntu hameze kuri ari hub ya talent nafite umwihariko nabonye umuproducer w'umuntu w'igitsina gore by the way no mama gake cyane no mama yitwa ni Chrisnet Chrisnet yakoze indirimbo yakoze album ya kuri album ya Farwirangira hari indirimbo yitwa Victorious nkunda cyane ina we yikoze so Riderman rero ni umwe muri abo bantu bashoye mu muziki ndetse akumva yuko ari kuzamura impano apana kujya gukora n'abari nabagezeyo Diego nabo bahisanga ariko ni hub of talent ni hani gikondo umuntu dukurikiye ntabwo ari bahisanga gusa baranahisanga cyane ngira ngo hari indirimbo nyinshi cyane mugenda mwumva zaba Rumaga zaba Uncle Austin za Riderman zaba Karigombe zaba Mico hari indirimbo ari abantu benshi cyane bakora mu bisumizi so ku bahanza bari bose ni karibu cyane yego nukubera icyumvishe k'amafaranga wabonye mu bushobozi wari ufite wagombaga gushora mu muziki kuki utatekereje ati reka ndanguze wenda mu gakinjiro amaravabo n'amabenywari urukumva cyangwa nabyo birimo ahubwo wenda byongeye nabyo byabaho ariko buriya nagize amahirwe yo gufashwa cyane nkiri mutoya kuri album yanjye ya mbere yaba ari rutendere nayikoze ntishyuye yaba ari gitende mu dutendo nayikoze ntishyuye yaba ari muri turi muri party yaba ari muri za mubandi so nagize amahirwe yo gufashwa n'abantu batuma mbuwondiwe bituma numva yuko mfite nk'ideni ryo ku ryuko ineza nagiriwe nanjye nazagira abandi nyigirira so guhera muri 2012 ngira ngo nibwo twatangiye ibisumizi arabahanzi benshi muzi uyu munsi bakuru bahereye mu bisumizi so numvaga nyine yuko iyo neza nagiriwe nazagira abandi nanjye nayigirira nabo bagakura so numva yuko ari deni ngomba abantu ariko nkanumva yuko nanone burya na contribution yacu nk'abahanzi kuri industry yacu aho kugira ngo dore tuvuga ngo ese ibisubizo tuzabivana he ese leta yadufasha iki ese abandi bantu badufasha iki ariko natwe twaba nka bya bindi bavuga ngo intore ntiganya ishaka ibisubizo dushobora kwishakamo ibisubizo buhoro buhoro kandi dushyize hamwe aribyo twagenda tubonera ibisubizo tutarinze gushaka amaboko yandi hari abantu benshi bafite amafaranga ndetse na menshi wasanga ari na menshi ariko ubusanga bafite ubwoba bwo gushora muri bino bintu akavuga studio se yakunguka iki se rari ikintu kivamo muri studio kirimo kubishyira abantu hariya ngo bakajya baririmba abahanzi se bagira amafaranga ku buryo baza gukora ibyo bihangano ni ikintu wabwira umuntu ufite amafaranga ariko utinya gushora muri creative industry ku bwanjye navuga yuko ubitekereza gutyo no kwenda bafite indi myumvire cyangwa se akaba atanabizi burya nanone kujya muri business utazi biba bigoye abantu benshi nacyo kintu batinya ariko ngira ngo uyu munsi tugenda tubona abanzi benshi cyane bateye imbere bagira ibyo bageraho bigaragara bifatika ku buryo ntawagakwiye kugira kugira ubwoba bw'uko yashora mu muhanzi ngo ahombe washoye mu muhanzi ugashora mu muhanzi neza mu buryo busobanutse byanze bikunze ayo mafaranga wayagaruza ayo mafaranga wayagaruza ni sawa cyane turaza kuganira ku bintu byinshi ariko cyane turaza no kwibanda kuri album launch ndetse y'igitaramo n'ubundi muri rusange muteganya gukorera muri Camp Kigali barabakiriye hano muje kuvuga kuri album kuba mwarakoranye na Bulldog ariko njyewe ndi gushaka sinzi niba barakikubajije ariko kubera iki mu baratera hano mu Rwanda wahisemo Bulldog ku buryo mukorana indirimbo zingana kuri ya kane muri babiri babiri buri album I mean Bulldog twakoranye ku bintu byinshi mbere y'uko dukorana kuri album hari indirimbo zanjye twagiye dukoranamo duhereye ku ndirimbo za kera za ugafata za Semhood twahuriyemo z'abandi imvune z'abahanzi n'izindi nyinshi cyane puis ku ndirimbo zanjye kuri album yanjye ngira ngo ya gatatu hari indirimbo yitwa Mfite isoni zo kwitwa umuntu kuri album yanjye ya karindwi hari indirimbo yitwa Bunguka bate zose twakoranye na Bulldog so twagiye dukorana indirimbo nyinshi cyane hari n'indirimbo ziri kuri album yiwe itarasohoka n'umuri twakoranyeho so uburyo byabaye mu buryo butunguranye ariko nanone mu buryo bwari bukwiye twari tugiye gukorana indirimbo na Mico hariya kubisumize n'ubundi tumaze kuyikora iyo ndirimbo ntabwo irasohoka dufata akanya ko kuyumva kwa kundi abantu baba bari guciringa
noneho turi kubiganiraho tuvuga uburyo kuko twayandikiye aho ngaho turo turavuga tuti reba uburyo byihuse turamutse dushatse twiyongoje gukora album byahita bicamo kuko nta wundi muntu twandikira twandikiraho ngaho bigahita birangira turavuga tuti ariko twakora album ni igitekerezo mu byukuri cyazanywe na Bulldog aravuga ati ariko studio turayifite aba producer barahari kuki tutabikora duhita twihereza gahunda yuko twayikora mu cyumweru gitaha twatangira so hari ama beats yarahari n'ibindi byose duhita tutangira kujya muri gahunda yo kwikora ariko ku rundi ruhande Bulldog tukaba dufite ibintu byinshi duhuriyeho turi generation imwe mu kwinjira mu muziki twaje mu gihe kimwe twize ku ishuri rimwe twize muri Saint André dufite n'indi myumvire ego dufite n'indi myumvire tugenda duhuriraho ku buryo niyo tuganira dushobora guhura na Bulldog mu mugoro umwe mu kagoro bakaba papa ntituganire ku muziki ariko tukaganira ibintu byinshi kandi biryoshye tu so nubwo ngo dufite hari uburyo turi connected niyo ariko nabyita harimo niyo respect hagati yacu yes mu bihe byashize hari utuntu twagiye tubaho ariko nanone nitwatuntu tw'amaraso y'ubusore two ku n'umuntu wakumva indirimbo zanjye zikamwinspira nanjye n'umuntu numva indirimbo ze zikanyinspira so byari byoroshye cyane byari byoroshye cyane Bulldog ndabizi ko azi kuganira tunaheruka hano yigeze kutubwira ati ngiye buriya ati nkuko nguko wenda ati Bruce Melody yagiye kureba The Ben PlayStation ikatuma atamureba ati nanjye ikintu gishobora gutuma nareba nta gahunda twagirana ati yo ndi mu gakungu n'abahungu ati si wahankura ntibishoboka yeah burya buri muntu wese agira vibes ziwe nkuko hari uwinjoyinga gukina PlayStation hari ushobora kwinjoyinga kureba foot hari ushobora kwinjoyinga kureba football I mean basket cyangwa se n'utundi tuntu twinshi dutandukanye turi abantu mbere yuko tuba abahanzi turi abantu buri wese ashobora kugira akantu kamufata so hari byinshi bishobora kurangaza umuntu Bulldog rero buriya nawe wasangaga kungu n'abahungu nawe nanjye mwakumva nanjye kandanga ariko hari unabikomojeho hari abavuga ko Bulldog na Riderman barahuje imyumvire ya Pan-Africanism bavuga bivuga Pan-Africanism ni ukuvuga ngo gushyira imbere Afurika kumva ko hari ibyo Afurika yari kwitabona Rider iyo myumvire koko murayihuza uburyo muciringa kuri Afurika uburyo iyobowe uburyo bimeze bitanga hari byinshi hari niyo mbise mu ndirimbo zacu za kera na mbere yuko dutangira no gukorana ukumva indirimbo za Bulldog ukumva n'indirimbo za Riderman hari ahantu ugenda ubona ama similarities kuri message yaba ari kuburasta yaba ari kuri Pan-Africanism nkuko abivugaga yaba ari imyumvire ku madini yaba ari imyumvire kuri politiki hari ibintu byinshi cyane ugenda wumva mu ndirimbo zacu twabaga twahuriragaho kandi tutigeze tunabiganiraho ariko ugasanga twabiririmbyeho ku ndirimbo yitwa amategeko 10 kuri album yego twakoranye chorus muri studio wewe wageze kuri studio warahabonye njya muri office mbariho njya kwandikira flow nawe asigara ari kwandikira muri studio tuza kujya kuri coding twese ikintu cyadutunguye ni uburyo twaje gusanga muri flow twanditse ari uburyo twakoresheje amasinagogi amaterima amwe kandi tutari twicaranye so navuga yuko iyo chemistry nayo iba ari ikintu cyahatari ku bantu bagiye gukorana umuzingo niba ariko nabyita icyumba cy'amateka cy'amategeko ni launch mugiye gukora murateganya kuzashyiraho indi lineup cyangwa muzayikubita wa babiri hari abandi bantu tuza in fact ni nk'ubukwe ntabwo wakora ubukwe niyo wabuze ngo ufite amafaranga ufite ubushobozi ariko ntabwo wakora ubukwe wenyine so ni nk'ubukwe nk'uko twanabivuze ni it's a hip hop culture night ni ukuvuga ngo tuzataramana n'abandi bahanzi hari nabo twamaze gushyira hanze harimo Ish Kevin, Bruce the First, Kenny Keisha, Bushari, Bitre hari n'abandi bashobora kuzajoininga kuko hari abantu bari kuvuga bati yo ni umugoroba wa hip hop natwe turashaka kujoininga so ntabwo turi twenyine nkuko nabivugaga ni nk'ubukwe mu bukwe rero haba harimo n'abatumirwa baza mugafatanya kwishima ariko nta muhanzi wa R&B cyangwa Afrobeat n'ibindi bizabahari ni umugoroba wa hip hop ni hip hop culture hariya tuzaba twinjoyinga hip hop umuntu uzahaza by the way ntibibe nko kumva yuko abantu baje no mu gitaramo gusa yes harimo igitaramo harimo n'iyo album ariko harimo na hip hop culture yaba ari imyambarire yaba ari imibyinire yaba ari imigendere tuzaze twumva yuko turi mu ijoro rya hip hop ejo utumye reka nkamubaza akantu Riderman ubona ko mu Rwanda bimwe mu bintu tubura ni reka byite residence kugira ibitaramo ariko biri bihoraho by'umwihariko
especially kunjana nka hip hop bigeze mutekereza ko urumva mu rya rwemeza bintu byari byo byose mwabitekerejeho cyangwa nti murabitekerezaho iki gitaramo ku buryo cyaba igitaramo kishora kuba ngaruka mwaka gishobora kijyanye n'umuco wa hip hop muri rusange byo cyajya kiba gihoraho nabyo byakoreka nabyo byakoreka rega buriya turacyafite ibibazo by'amasana ngira ngo no misizi twagiye tubikomozaho ariko ngira ngo uko leta igenda yubaka ibikorwa remezo bitandukanye yaba ama arena ama stade n'ibindi byose ngira ngo igihe tuzagira ahantu hagenewe gukorera ibitaramo kuko urabona nubwo tugiye gukorera nka hariya ahantu hose tugiye gukorera ibitaramo by the way nta hantu harimo wavuga ngo hano hagenewe ibitaramo no kwa ngo lighting muyizano kwayo stage muyizano kwayo ariyo muvuyemo hitajya mu bukwe eh hitajya mu bukwe n'ibindi no kwa ngo hitajya mu genesis komeye urumva eh so urumva turamutse dufite ahantu runaka hagenewe ibitaramo ibyo bintu byashoboka byakoroha kuko wagize usanga ibintu byose bihari equipment zose ukeneye yaba ari izo sound yaba ari lights yaba ari ama screens n'ibindi byose kurya tari kuvuga ngo muzanye ibintu mukoresha mukagoroba kamwe muhite mwimuka so ministeri dushinzwe turabizi yuko barabikoraho nuko ubushobozi ntabwo wenda bwari bwakaboneka buhagije bwo kubaka ayo masara ariko ntekereza yuko abayobozi bacu bitekerezaho kandi igihe kimwe kizagera bishoboka na hariya ntabwo twari tuzi ko bazatanga ariko ubu ngubu bari kuhatanga so ibitaramo ngaruka mwaka bizageraho bibeho ndetse bibisanzwe ngira ngo mu myaka yashize buri 25 Desembre nabaga mfite igitaramo muri Petit Stade so urumva no misize barayivuguruga n'ibindi byose ariko uratekereza yuko dutekereze ku kintu kimwe niba ramuka wubatse ayo ma stade cyangwa se ayo masare y'ibitaramo bizatworohereza kuba twakora ibitaramo ngaruka mwaka kuko tuzaba dufite ahantu tubikora habugenewe bitari kuba ngo murakorera ahantu ngo kubera urusaku baraza bafunge amasaha se baraza bafunge nitugera nitubona ibikorwa remezo bihagije by'ibitaramo tuzaba tubikora buriya hagati ya na Bulldog n'indi nshuti ya Mutesi Jolly twese rega buriya se ntitunishuti y'abantu bose ngira ngo nawe mushobora kuba munavugana oya ariko urumva kubera yuko yaraba postinge yaraba supportinze kandi ni ibintu byiza tukwiye gusupportingana noneho Bulldog akora itakora riposte ateva ati queen himself none herself kugira ngo twese turavugana ariko navuga yuko Mutesi Jolly yari n'inshuti y'umuryango so wow kuri ego so ntekereza yuko ariko na Bulldog baravugana buriya byanze bikunze ko buriya u Rwanda ni igihugu gitoya nk'uko tujya tubivuga abantu bose bari connected cyane cyane yuko na hamwe na social media ibintu byaroroshye cyane abantu bashobora kuvugana mu buryo bworoshye cyane atari inshuti y'umuryango ntabushobora kwivanga mu by'inshuti ntabwo muri politiki za famiye nisoba cyane mwashyize hanze indirimbo hip hop ngira ngo niyo video iheruka muretse gushyira hanze n'umuri nimwe mu kundira imbere kuri album urabona ko n'abantu bayikunze cyane kubera iki ariyo ndirimbo mwahise muhitamo gukurikizaho kundirimbo zose zari ziri kuri album abafana bacu bagiye bayisaba icyo ni kimwe ariko nanone ni nayo ndirimbo n'ubundi ya mbere kuri album ni nayo ndirimbo inasobanura album muri rusange ko na album yacu ni album ya hip hop ijana ku ijana nta ndirimbo ya afrobeat irimo nta ndirimbo ya zouk irimo ni album ya hip hop so yari indirimbo n'ubundi kuko kuba ari ya mbere kandi na representing album mu buryo bwayo bwihariye so twagomba gukora iyo duheraho ariko n'izindi ziri mu nzira yego so concert zajya kuba zarasohotse cyangwa zizasohoka nyuma ya concert concert zajya kuba hasohotse indi imwe n'izindi zizasohoka nyuma ya concert bivuze ko zizakurikirana kwa kundi twabibonye ni ari nye ni kwa kugenda tubivangamo gake ariko iyo byari ngombwa yuko iba ari isohoka mbere kubera yuko nyine nkuko nabivuze demand yari i representing album ni sawa cyane ngira ngo bigeze kukwakira baramfunze sinzi ikibazo ni mbyo kubaza niba batarakikubajije ubona ministre w'urubyiruko cyangwa depite uhagarara urubyiruko n'aba bamubanjirije bose babayeho umusaruro wabo ubona ugaragara cyane urumva ntabwo nta mwana uvuka ngo ahite yuzura ingobyi nk'uko bivuga mu kinyarwanda n'ibibazo dufite nk'u Rwanda cyane cyane tuza amateka y'u Rwanda so ntabwo ibibazo byose dufite byakemukira mu mugoroba nk'uko tuvuga wena ngo dukeneye amasare ndibuka kera muri za 2000 na
na karindwi harama nama twajyaga dukora yo gushaka ibisubizo kuri industry ya music hari inama tukajya turekrama ama sound tukarekrama amatara tukarekrama ama screen uyu munsi byo ngibyo ni ibisubizo bihari namasare nuko nguko so hari ibisubizo tugenda tubona by'ibyo twari dufite nk'ibazo ariko nanone kubera ko igihugu kigana kure hari byinshi tukifuza niyo mpamvu tutabona dushobora kwicara tukavuga ngo hari byinshi bitagerwaho ariko ibiba byagezweho nanone ni byinshi so urugendo ruracyari rurerure urugendo rwo kubaka igihugu rwo kwiyubaka nk'abanyarwanda rwo kubaka uruganda ni rurerure ariko hari ibisubizo tugenda tubona uyu munsi ari kuri ya poste wakoze yatumye tukubonamo ubundi bushobozi sinzi nimba nawe ubwibonamo ngina ridatekereje ndavuga ataku wa mugani nka buri ya député duhagarariye byatwara iki ne tubyaba bisa neza wayanditse nta kintu kikurimo cyo kumva gushobora nawe kuba wabikora cyangwa watanga umusanzu wawe nka député uhagarariye urubyiruko mu ntego bon umusanzu turawutanga nkuko nabivuze no mukanya hari byo wakomojeho umusanzu wacu mu kubaka igihugu turawutanga so si ngombwa yuko mba depite kugira ngo ntange uwo musanzu now ku bijyanye no kuba naba depite cyangwa se iki umuryango wanjye uramutse ungiriye icyizere ukavuga ati mu ba depite bazajya mu nteko w'umuryango wacu icyo gihe nabijyamo ariko kubera yuko mfite umuryango mbarizwamo ubwo umuryango niwe wonyine ushobora kuvuga ngo uyu muntu twamuhereza icyo cyizere ariko nanone ntabwo ari ngombwa yuko mba umudepite cyangwa se n'undi muntu ari wese dukurikiye si ngombwa yuko uba mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo utange umusanzu wawe muri buri sector urimo ushobora gutanga umusanzu wawe mu kubaka igihugu kandi ntekereza yuko ari nako binameze abanyarwanda twese buri wese agira uruhare mu iterambere ry'igihugu niyo yaba atari mu nzego z'ubuyobozi bisawa cyane buriya niyo uri mu motari ugatanga serivisi neza uri kubaka igihugu n'abasaje atandukanye ni byiza cyane ariko utsubije neza ati umuryango nubibona ukabona ko nkwiye kujyaho hantu ndinde kutitaba kundi gatsinze meri aho ni sawa cyane uze ko nitumubona mu bushobozi tukamwamamaza wese uba mu muryango wowe none ko ntabwo nkirahira se warahiriye wowe naraye mu ibanga ko twagiye mu nama y'abanyamuryango si nkubone ndi mu ibanga uriya ndasanga ndi ko bishye ameze nka rucagu dore mugaya mutari muri hamwe rucagu tumaze kuganira wasanga tutari turi hamwe wone umugabo bita rucagu yabaye umuyobozi kuri manda ya kayibanda ajya kwa Habyarimana ero supervigitur superv nubu ngubu nabwo yavuye kuri superv amen kuri perfejo muri 2007 nabwo yarakomeje yaramaze tenajyaga gukora ibintu ngavuga ati eh FPR ni bimenya itorafata n'igihugu urero nawe wasanga ari hafo ngaho ni sawa cyane muri camp Kigali bizaba bimeze gute umuntu dukurikiye ni kizatuma agomba kuza muri camp Kigali yego ni byinshi biranahari ariko noneho by'umwihariko ni kishobora kuzatuma umuntu aza muri camp Kigali akava no mu ntara akaza muri mu cyumba cy'amategeko bwa mbere bwo ku bantu bakuze bumva hip hop bakunda hip hop bazi imbaraga za Bulldog yaba ari kuri flow yaba ari kuri performance n'ibindi byose sinawe wenyine na Tuff Gangs zabihari yose yaba ari Fireman yaba ari P-Fly yaba ari Green P bose bazabahari so ku bantu deja burungano rwacu bakumbiye ya mirongo twakubitaga kera nko fata nk'indirimbo nka kwicuma abantu bashobora kuba bamaze nk'imyaka 10 yenda batarabona performance yayo so ntekeza yuko hari hazaba hari icyo kintu cyo kwibukiranya bya bihe twanyuzemo za ndirimbo twabyinaga yenda tumaze iminsi tudaperforminga ariko dushobora muri uwo mugoroba twinjoyinga hip hop mu buryo bwa nyabwo kwihara abafana ba hip hop bakunda hip hop mu buryo bugaragara yego abo bantu muri uwo mugoroba bazaza bazi ngo tugiye kurya hip hop tugiye kurya show ya hip hop uburyo dutaramana bakumva za message zacu bakumva bwa butumwa tugataramana tukabyina tukaririmbana tukarya tukanywa tugataha tuvuze tuvuga tuti twumvise umuziki mwiza wa hip hop itavangiye and then tukibutsa ibyo bihari ko tunange no muri tunabyina nizo ngira ngo wumvise ko no kuri line up harimo na new generation niyo mpamvu twabikombayinize kugira ngo yaba ari ikiragano cya kera abakunda indirimbo zo mu kiragano cya kera bazabashe kwinjoyinga ariko n'abakunda indirimbo zo mu kiragano gishyashya nabo bazabashe kwinjoyinga so uzaba ari umugoroba wa hip hop uzaba ari umugoroba wa hip hop nyarwanda so umuntu wese uzahagera azaryoherwa nta ndirimbo za pipiriri pipi n'ibijya ni umugoroba wa hip hop pipiriri ntabwo uzaririmba zarimo indirimbo abanyabirori ni bajya umugoroba wa hip hop
ariko nanone turabasezeranye ko muzagira umugoro wa mwiza tuzumva flows ryoshye imiziki ya live aba DJs ababyinnyi abahanzi ba performinga mu buryo buryoshye cyane tuzabahereza igitaramo cyiza cyane ni sawa cyane harya ubwo ni ku itariki zingahe kwinjira biteye gute Ni tariki 22 z'ukwamunani muri Camp Kigali nk'uko babivugaga kwinjira ni saa 12 za nimugoroba epi ku matike asanzwe ni 2700 ku muntu yiguze mbere ku matike ya VIP ni 1015 ku muntu yiguze mbere hanyuma ku matike ya VVIP ni 2025 ku muntu yiguze mbere hanyuma rero ku muntu yiguze ku muryango mu minsi ibiri ya nyuma ubwo amatike azaba yazamuye ibiciro azaba ari 10,000 ku matike asanzwe 20,000 ku matike ya VIP ni 30,000 ku matike ya VVIP hakaba hari na table y'abantu batandatu 250,000 ku muntu ushaka kugura rero tike mbere mu gihe ibiciro bitarazamuka ashobora gukoresha MomoPay rimwe rimwe gatatu gatatu gatanu gatanu cyangwa se agakoresha website ya www.maafrica.rw nawe akabasha kuyagura amatike online uretse n'ibyo ngibyo ariko hari umuntu ushobora kuba ari hanze mu kanya hari umuntu twaganiraga hano muri ECO Radio ari kuvuga ngo hari abantu bo hanze baguze amatike bayagurira bari mu Rwanda akavuga ati wenda sinzitabira igitaramo ariko nshobora kwigurira umuntu uri mu Rwanda si ushobora kwimugurira cyangwa se ukaba uri no mu Rwanda uvuga uti sinzabasha kwitabira ariko ukabagurira tike undi muntu cyangwa se ukaba wakora donations ukavuga uti wenda si impara ari ku gitaramo nagishyigikira nk'umuntu wakunze album y'icyumba cy'amategeko so biroroshye cyane kuri iyo website n'undi wabikora hari abantu bari gusaba ikintu sinzi niba uri bukibakorere ngo ubahereze verse wakwise mu ndirimbo iyi ngiyi nyine hip hop ahubwo nababwira ngo bazaze tuzitaramane live kabisa tuzaba turi kumwe na Shauku Band hazaba hari n'aba DJs n'ubundi nabo bazacuranga so tuzaba turi mu mugoroba wa hip hop ahubwo azaze abirebe live mu byuma mu muziki usobanutse kabisa nicyo navuga kubera ko umva aracyabura harabura nk'utumwero dutatu yene neje ubundi nange ndumva ari kumwe ya kapera azaze tumukubita azaze yumva ukuntu bimeze kabisa ibyuma birimo byaryoshye cyane uvuze ku kintu cy'amatike amaze hafi kwezi n'iminsi mike yagiye hanze sauzu ni sawa ariko kugurwa ku kiciro cyo cyo ngira ngo nabatindane nayo mpamvu navuze nti abazigura mbere yaba ari kuri MomoPay cyangwa se kuri website babishatse bazigura mbere kuko ntekeza yuko zi nko mu cyumweru kimwe cyangwa mu cyumweru n'igice harijya amatike yabaye nashize irimo iraza kuba yizinze iraza kuba yizinze iragenda neza cyane kandi turashimira cyane abantu bamaze kugura yaba ari amatablo yaba ari ya VIP na VVIP nahasanzwe mwese turabashimira abagenda batugaragariza urukundo nkuko batugaragarije urukundo kuri album igisohoka turi kugenda tubona n'urukundo rwabo uyu munsi mu kugura amatike turabashimira cyane Imana ibahereze amahoro n'umugisha kandi aho mukuye Imana ibasubize ikubye inshuro nyinshi cyane yego muri mu mirongo yose rider no I mean Bulldog yanditse nuwe murongo wumvisha wa Bulldog ukavuga ati mbega umuhungu ngiye nk'urugero ari umurongo yanditse avuga ngo nguza kwita imbwa ari kiza ugeze kumukorera ngaho kuri fano uzamwita imbwa waseye igikoma uwo murongo warankubise kabisa nuwe murongo Bulldog yaririmbye ukavuga ati mbega umuhungu ko imirongo ari myinshi se nk'umwe muri hari umurongo njya muserezo byatare yarabye ariko sinzi na nabivuga byose kuri televiziyo avuga ngo niyo mpamvu mbahace sinitarutsa ngo wato nta mwisigara rihumuraho ubwambure bw'umuntu ntagize uriya murongo ndagukunda byatare ngira ngo ya ni umwe mu bantu bateje imbere gutanga chance aho gusuhuzanya n'ikiganza urumva iyo dukurikiza imirongo yo mbere na covid ari kugabanuka ngira ngo mu bantu ni sawa cyane Riderman reka tugushimire ariko twibutse abantu yuko bafite indirimbo nshyashya ni video nshyashya ni iheruka gusohoka yitwa hip hop iri kuri platforms zitandukanye zose za Riderman ndetse kandi show iri ku itariki 22 makumyabiri n'enye z'ukwezi kwa munani muri Camp Kigali saa 12 muri Camp Kigali uba amatike ari hanze ni 2700 ku waguze mbere n'10,000 muri VIP ariko n'amatabula ari hanze icyo ugomba gukora wowe ushobora no guca kuri www.maafrica.rw cyangwa ugaca no kuri DM za buri umwe muri bo yaba Riderman yaba na Bulldog ukabandikira ukabwira ko ushaka tike hari indirimbo ya gospel ukunda ya gospel Zaburi ya 23 ukunda wowe Zaburi ya 23
mundirimbo za gospel ya mundirimbo za gospel awa we umva kusenga ngeza buriya 23 urayizi uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena aha nisurumba nayizi ya mundirimbo nyine biririmbe yo gatatu birimbe yo gatatu uwiteka niwe mwungeri yeah just like that abonda gocezwa n'ikintu cyane no yenda reka tugwerekeze hanyuma twakire abandi baramye bagiye kudufasha gutarama icyo ugomba gukora abatumirwa baracyahari benshi Dani barahari ariko gahunda ni kuri 24 muri Camp Kigali mu cyumba cy'amategeko tuzazitwikira mu mategeko twicaye imbere imbere tagakayikuka ibigomba kubihari n'ingategeko ni ngombwa cyane karibu namwe mudusuritse